Mukobwa wanjye ko neza neza mbereye ikirumbara neza, abahungu basigaye bamujyana mu rutoki neza neza, ahubwo wamushakira umugabo n'ubundi kikamvira ahangaha, ko n'ubundi ntacungiramira gukura yararangiye neza, yabaye y'ubutwi butwi. Amushakira uwe mugabo ra, wamushakira iranjererezi bari bari kumwe mu rutoki, ko nabonye aribo babigira. Jessica! None aze muhamagare bimubwire, byanjye bikunde ndamusezeranye. Jesse! Kijya cyumva se? Jessica! Akira nda hano ngaha. Icara aho ngaho. Mba rero mukobwa wanjye ikintu nguhamagariye, ndabona neza neza umaze kunanira. Munaniza iki se? Umaze kunanira singivuga ngo wumve, ahubwo ibyawe ni ugushira akabuno hejuru ukumva ko ari bwo musaruro. Ejo bundi dore ngusange mu rutoki hano hepfo. Ndumva mu rutoki wakoragamo iki nura muhungu? Mu rutoki ko nari mvuye aha nkusize aha, umbwiye ngo hari ingegera ziri gufata abantu, zirasa nizo ngegera wari usanze zimfashe. Sinzi nimba arizo ngegera kubwo nazo ni, ahubwo rero dore ngwereke. Rero muhungu ndagira ngo musezerane mweho. Inde? Weho nura muhungu ndagira ngo musezerane. Kuri umusazi. Dore ara hepfo ruratoki ngiye kuzagira nduguca ndugurisha. Mugire musezerane ukure umugabane gwawe, ariko kuko ndago naguha umugabane nda mugabo ufite, wahita uwujyana nawe ukajyana mu Buraya, dore ko ari ndahandi mwirirwaga. Wande se weho seki? Ninjyewe wishe ikiraya. Ninjyewe? Nakurikije nde? Wakurikije nyoko. Wowe. Nyoko. Wowe. Imfura igendaga ngase none wenda agura imfura yanjye. Ubwo dore okay, bucura yacuramye nkase. Nta nubwo uri bucura wowe wa kabiri. Namaze. Nabo wa mbere, nabo wa nyuma, nabo wo hagati. Nagura negeka ibyo nadashaka ngo mbyemere. Mba rero shawa ndishko rero nani mpamvu yo kumva na mimi ushaka kureka kuba papa. Wambyarutse se? Nuko uvuze. Niko mvuze. Nuko uvuze. Ndabivuze. Mubyaruka. Njyaruka. Mbona ukuvuga ndagura uwanjye. Subiza ibihi inyuma noneho ndeke. Oya nyine uvuga ngo ndagura uwanjye. Nimbuzi ko ndaritswe. Ibyo se nge nabimenya. Nyine mvuga ngo ndagwambyaye. Ndagacura mama mute ngwere kumusinga kununa. Nagwambyaye. Bari hambira utwawe twose umvire hano. Sinuzongera no kugaruka hano. Kuduhambira wowe waduhambira ukavanga ukagenda. Arinde wapfuye. Arinde. Na mama yarahapfuye nawe wahavuka ukagenda rero. Aha ndi mu rugo rwanjye ngewe. Nanjye ndi mu rugo rwa papa noneho. Kandi ndarishko. Wese wagiye kwaswa. Njye ko ndi kwa papa wewe wagiye kwaswa. Ntabwo umaze kuvuga ko ndarishkora. Ntabwo umaze kuvuga ko ndarishko. Izo nkuru uzazibarire papa wawe. Nimba utemera ibintu ndi kukubwira byo gushaka umugabo. Nta mugabo nshaka. Abagabo barabuze ubundi se abagabo barabuze kandi ntabwo uranshingiro nadashaka. Barabuze birumvikana none ndi kukurangira umugabo ukabyanga. Winywera kandi bitaba imbere. Ariko washuzugura nk'ingima pe. Ingima z'ubundi agoje. Ndangaruka mva nitaye mukanywa ndishwa njya nakubyaye. Kuburi papa se bivuze ko unywera ibitaba imbere binukiye. Rero ubwo no muhungu nari namubwiye ngo bari no hafi kugera. Yamaze. Kandi nijere yuko naza ibintu ari buvuge turi buvugane utari burembyeho ngo wanjye na kimwe. Umva nagera hano ngiye sinumva utangiye ngo ntabwo ushaka ko mushakana. Urumva? Icyaraza avuga cyose icyo ndavuga cyose mukemere. Nimba ushaka kusigara mu nzu yanjye cyangwa se ugatwara umugabane umwe mu rutuye. Uze? Ah dore nguyu. Komere cyane. Komere cyane mwa. Norokeje wuno nkubita ukabona ibintu bibaye nzamba. Ariko twareye inzu. Ese kumumagaje kandi ni ibiki kumubona wicara n'umukobwa wawe? Nagiraga ngo nyine bya bindi tubishire mu bikorwa byo kujyana na mukobwa wanjye. Iyi nkashibura wayitunga? Akunda ukice umukobwa wanjye nkashi. Oya nabona muzi yako ni inkashi. Wari Ese nicyo utabona? Mu rutoki ari ingashi. Ni ingashi nyine. Ibyo tubireke. Ibyo tubireke kuba ari ingashi. Nawe uramuzi? Cyane. Aramwibyara iyo nguyu. Ngaho mbwira. Rero nagiraga ngo kubera ruriya rutoki ngiye kurugurisha. Amanza kurehe igisate ce kuko ntabwo wakima nda mugabo afite. Oya atayijya. Byatayijya. Uyahita harya agatabirangira burundu burundu. Amanza kurehe igisate ce ngimwereze mbone ngurisha hasigaye. Ubwo nanjye mutima nawo umutungo muhari. Ndabona wo umutungo hari. Bantu shumva wajyana mukobwa wanjye ukagubura. Birumvikana. Ntabwo dore nguyu shyira nyine amafaranga. Shyira amafaranga. Mu mafaranga ntwara umukobwa umena ahantu muri urutoki. Kandi amafaranga ari ndagukatira agaparisheri kamwe hari. Urumva ibintu bane gutanga byose kugira bakunde bakurongore. Wabiretse. Numva bikaze. Ukora iki se kubananiranye? Uve kuri ugu musozi nawe witwa umukobwa ufite umugabo. Ahubwo se bwamugira umugore we yabyemera. Ni inkashi. Oya twabisezeranye. Inkashi ni mushiki wawe. Umuntu ngiye kugira umugore. Iyo yagukubita ukanapfa. Oya ibyo biri hano gacu byirengagiza. Bo. Amafaranga nagapariseri kamwe karanzaka gucumira. Saka. Ubwo ngiye kumugira umugore. Muvugane mwebwe muvugane. Uremera kumbira umugore cyane abishaka. Uziko ufite n'imvi. Nyumvira ati. Imvi natangiye we. Ndazibonye paniyo namurebe. Muze ibi ngibi koko bimezanye nibyo. Aho imvi ntacyo bitwaye. Nazanye nyina imvi zaruzuye. Ntabwo nyine mbwatuve mu magambo. Uremera ko mutwara ariko nawe mbere na mbere ko mutwara. Uramanza uhangatire mubone ko matwaye. Ariko se ishambo yanjye iri burahe. Cya turaziranye wa musaza turaziranye. Imwe mwajyaga gucamo ibitoki hari hepfo. Inde wajyaga gucamo? Ndajya mu cyo bitoki. Wowe na cya gikwera kinde ariko kiri cya gisambo. Cya gisambo kiri. Ese gutangiye kudutuka kandi. Oya. Ibyo tubyirengagiza. Nise gutambwira ku bintu yagiye. Nyine kandi ibintu ure twavuganye ibintu ukuntu bigiye kumera. Ntabwo twavuganye. Ndiko ntabwo twumvikanye. Okay, twumvikanye. Nawe ibintu twabyumvikanye. Ako niho ushaka gushyira ibintu ku mpande. Ishyira hasi ibintu byose. Byo hamagaye ngufite ikintu bita iki umukobwa. Mwese ngoye se? Namubonye. Aha ndakubwiye ngo ngiye ugomba kumpa iki? Amafaranga. Ari he? Kandi nkubwiye ko ndagukatira agapariseri. None wakata ukamanura umukobwa akabyemera. Ibi ni igisamba yatatwara. Urahiyandikisha aho nguhaguze. Ntumva? Hanyuma n'uyu nguyu. Kaguze se nuko tubanye agahita ashaka undi mugore akanyiruka. Kandi murasezerana byemewe n'amategeko. Nuko handikwe kuri we wenyine. Ajya baravuga ngo abasezeranye bavangaga imitungo. Singo? Yego. None muraca mu gihuza. Ubwo ramana yanze. Mbehemo. Ariko ndamana numvikane na Samusoni. Mwumvikane bikize none muratunga umugore muri babiri mwebwe. Oya ko Samusoni menye ko tubana. Aga n'umuvandimwe. Ngaho niba utabishaka genda. Nose nimba mubana. Twebwe turi kumuha ibyacu namwinginge niba nuza n'umugore ntabwo urabukibana na Samusoni. Ndemeye ndaguha cya kizu kimwe cya ruguru. Ako none nguwo umukobwa atari inshinzi. Inshinzi se gute ibyo ndi kuvuga sibyo? Tuguha ahantu tunakwinginge. Zabaze twe ntabwo tujya. Uzuza muze uzuza nigendere ngende muri. Kandi nakujuje. Ubwo byarangiye. Ako namanza imitekerezo ntabwo mbyemeye ubu ngubu. Oya ibitinje birapfa. Oya ntabwo nyata mu cyoro ntabwo namutwara umukobwa. Barakubeshya. Kamwereke rero. Urama iminsi iyi ibiri. Oya. Ni ibiri. Oya. Ni gumwe. Niyo byanze. Ariko se ngaho genda kuguhereza ahantu hangana kuriya. Nagende. Ukashaka no kwigenda. Nubwo nagushakaga. Genda. Nimba udashaka ibintu byo kujya. Wabura gukabwirirwa wari ingegera genda. Wabyemeye. Ntabwo ikibazo. Nta mpeta mfite. Impeta se yo guta umwambika. Mwa. Kuba umukobwa wambereye ikashi. Imbeta rero. Hajyo imbeteguraga ngahe? Impeta n'amafaranga 15,000. Ngayanje. 15 rwose, ya mpeta nziza yayindi wabika umukobwa wawe akavuga ati uyu musore njye ndambe tufite. Ese ura nyumvira kandi nese zane impeta ishaje. Reka da. Wapi? Yabaye mushya. Ubu ni mushya. Ntabwo yazana impeta ishaje. Ntabwo byakunda. Reka da, impeta buri irahari hariyo nari narateganyije. Impeta irahari hariyo nari narateganyije. Ehera. Ukwiye guhita umwambika nyine ibintu bije mu buryo. Tukumvikana. Impeta. Si ikibiriti ni impeta mu by'ukuri. Reka da, bayipfunyitsemo narayiguze bayipfunyikamo. Sinabivuze. Za mpeta z'icyatanu. Ubu iyi ni impeta kuko ubishije ukuri. Niba utayishaka ariko niba atabishaka nabireke. Ijana njye ndi kukwinginga si. Ngo yimwambike tereke ujyamo. Ndetse ndayimwambika n'umugore. Nyina yimwambike tereke ujyamo nyine. Nunoze njye uraba ugiye kumutunga iki kigogira. Ubundi se bambika. Ni n'ibigoryi naho muzi mwe. Ese akaboko koko. Mwambika gahehera. Iyi mpeta ni za zindi z'icyatanu. Urumva? Ariko ntacyo mve kuyimwambika. Sana hano. Icyambere si impeta. Sana. Mwambike yambika ariko uvuga kumugiza n'umugore nose gusheshekamo gusa n'ikingurube uri gushira mu mfuru. Jessica mugize umugore wanjye. Urabona ko iri kujyamo azaba inkashi. Uyazaba inkashi. Bo. Uzigisiga iki? Gukomya amashi. Ntabwo nabyemera neza. Ntabwo nabyemera neza. Kandi waye mwambike. Ntabwo umutwe none aha ngaha. Ndaza kumutwara ku cyumweru. Ndacu cyambere ni igihango c'imbeta mugeranye. Sawa. Nibihinduka se? Bihinduka kandi waye mwambike. Oya nyine igihango nicyo muze. Sawa. Ubwo sawa nawe. Cyangwa munamugendane mwana. Mugendane ko mugira ibintu mugera muri kugira. Oya ariko. Ah tutwara iri shyano ko kungubu. Ishyano ni nyoko. Ntabwo tutwara ishyano ubu ngubu. Ni inkashi. Sigara mubyumvikana. Ko mwagura umugabo nyabacyo nukagurisha. N'ibigofero bibi. Ariko ndugatukira umugabo wawe imbere yanjye. Mbona rero ubwo ndagutanze nawe bugiye bumva uyu mpande. Ubu ndagukira uwanjye. Ufite ahantu barizwaga. Ariko ubwo uzi ko ndajya mbura n'ibyo kurya nkagaruka aha ngaha. Ibyo bizaba ikindi gihe. Iryo wikoreye ura. Ariko se genda. Ubu nta n'icyo tugihuriyeho nzajya nkutimbura manza amenyo yavanemo. Shaw, ngo genda rero. Wese wagiye. Shaw. Singutanze. Sindagutanze wacu. Ndewe. Ukamenye wa kirumbo ko kimeze. Sinjurosho gutanze. Shamana rura rusaza kandi nzagwica. Ebe panaro yibikoze. Akura musaza agenda amindeho kikigoryi neza neza. Ngeze natwarira ashyano ryo ngo umukobwa. Ngiye gushaka unire isamu nimara kuyijya. Nanyu mitemureka mutura mukobwa akara namugororemo. Urani sasura yakwica. Ashko. Yakwica pe.